Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atari hivumbi ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu nizere ko mwamaze gukanda subscribe niba utarayikanda bikore vuba vuba kandi wibuke niyo nzogera uyikandeho kugira ngo igihe nimaze kwa upload tumaze kwa uploading amakuru uje uhita ubona notification noneho ubundi twikome ereze nikakazi kacu dukora buri munsi twarakiyemeje kandi tugomba kugakora gusa reka mbiyesikizeho nimuza kumva inkuba cyangwa mukumva ifutujojo baturimo tugwa munyihanganire si jyewe ugenda ikirere no kubera yuko mba ngomba gukora makuru mu gihe kandi nimvura nayo nta wiyibuza kugwa mujye mubyihanganira nimwumva hari ibintu biri kuvuga niza studio z'abanyafurika tuba twarakoze noneho rimwe na rimwe zugasa ziraturaburiza twihute cyane reka mba kubita ingingo z'ingenzi z'amakuru zigiye kuba zigize amakuru y'uyu munsi ku cyumweru nayahe rero makuru nkuzaniye uyu munsi yirani imyigaragambyo yakomeje kuba imyigaragambyo ikomeye cyane ibi ngibi byamaze kumenyekana ko leta z'uzu umwe za Amerika yamaze kubishingamo intoki ndetse ikaba itigeze ca no ku ruhande ahubwo nayo ikaba yemeje ko iyi myigaragambyo yamaze kuyinjiramo ndetse ishaka guhirika ubutegetsi bwa Iran iranavuga yongeraho n'ikindi ti hari ibihugu bibiri bikomeje kuzengereza isi nabyo bigomba gukorerwa ibishoboka byose bigahindurirwa ubutegetsi nkuko rero mubyumva iyi myigaragambyo yaturutse kuri wa mwana w'umukobwa uriya bafashe bafasha abapolisi nyuma kaza gupfira muri kasho ari naho iyi myigaragambyo yatangiriye noneho biba ngombwa kigenda igera mu bice byose bya Iran rero ibi ngibi niho rero byatangiriye nguhaye ikaze rero aho wabuherereye hose nguhaye ikaze aho wabuherereye hose ushobora kuba uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze y'u Rwanda nizere ko uri tayari kugira ngo tujyane mu makuru atari hivumbi niba rero uri tayari gerageza untize ku matwi yawe noneho ubundi tujyane niba uri igisenyi cyangwa ukaba iri urusizi cyangwa ukaba uri mu Bugesera cyangwa se ukaba uri Huye cyangwa ku Kanyaru mwese tubahaye ikaze muze twibanire muri aya makuru atari hivumbi noneho ubundi tunakomezanye mpaka kugeza tuyasoje twarabyiyemeje kandi tugomba kubikora tugahora tubakubita ikintu kitwa ama update nkuko biba bikenewe abari ku Kanyaru namwe turabizi hari abadukurikirana gatanu kuri gatanu ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru mu Burundi muri Congo tutibagiwe na hano muri Tanzania Kenya, Uganda, mwese muze tubane muri aya makuru atari hivumbo, ubundi twikomereze, tugatwikire rimwe ndetse tunakomeze. Reka twihute noneho mu kanya ndagaruka nza ntera kamu abatuye Burayi ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko noneho ubureka maze nkuramburire neza kuri aya makuru ya Iran, ubanze umenye neza ukuntu Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabijombyemo intoki, noneho igakomeza gushyigikira iyi myigaragambyo iri mu gihugu cya Iran. Nkuko natangiye mbikubwira nakubwiye ko imyigaragambyo yaturutse ku mwana w'umukobwa witwa Masa Amini uyu nguyu yaje mu mujyi wa Tehran aza atipfutse bitambara byose bishobora kumukwiza hose noneho uyu mwana we yageraga mu mujyi wa Tehran yaje gufatwa n'abapolisi baramufata bahita bamufunga uyu mwana uko bakamufunze baje kujya kumufunga baje kufungura aho yari afungiwe basanga umwana yapfuye ibi ngibi bikimara kumenyekana ko umwana yaguye aho mu maboko y'abapolisi ndetse naho aturuka mu bakudla nibwo bahise biba ngombwa ko aba bantu batangira guteza rwaserera biyongeye ruguru muri Iran batangira guteza rwaserera ndetse abantu batangira guhererekanya ubutumwa batangira kunenga ubutegetsi bwa Iran ndetse noneho bakajya bavuga uko batoteza abantu kugeza naho abantu umuntu ashobora gupfa azize ngo yaje mu mujyi atipfutse ku musatsi ati aho bakomezaga gusakuza bakomeza bavuga ko atari ubwa mbere ahubwo ko ari ibintu bimaze kuba karande ngo hari n'abandi bari barapfuye bahuye n'ikibazo nk'iki ngiki ibi ngibi rero byakuruye umwiryane n'umunabi kugeza ubwo
Irani abaturage hafi ya bose batangiye kwinjira mu kintu kimeze nk'imyigaragambyo imwe ya karundura noneho batangira kwigaragambya nta n'ibintu byo guca ku ruhande kugeza ubu byahereye mu cyumweru gishize n'ubu ngubu bikaba bikirimo birakomeza kandi noneho biragenda ifata intera ubwo abapolisi barafunze bararambiwe ndetse barafunga bamwe hakavuka abandi bagafunga bamwe abandi bakavuka bose intero ni imwe bati ntabwo dushaka ubu butegetsi bukomeza gukandamiza abaturage nizo niyo magambo menshi akomeza kumvikana muri kino gihugu cya Iran kugeza ubu rero leta z'ubumwe za Amerika nayo yari isanzwe ikubitira gatoki kukandi ibihugu by'Abarabu ndetse n'ikindi gihugu nacyo yatangaje itigeze ivuga mu mazina yavugaga ko ibi bihugu yari bifiteho rwose yari bifiteho question cyangwa ikibazo yibaza ukuntu ishobora kuba yahindura ubutegetsi bw'ibi bihugu rero kugeza ubu ikaba yatangaje ko rwose igiye gushyigikira abantu bari kwigaragambya kugira ngo ubutegetsi bwa Iran buveho burundu ndetse na wakubwira ko kujye kuva kera abanyamerika bashatse gukoresha ibishoboka byose gukuraho ubutegetsi bw'aba Iran ndetse na Saddam Hussein agihari byagiye biba ariko biranga nko muri 86 barabikoze ariko biranga icyo gihe Amerika niyo yari ishyigikiye cyane Saddam ngo akubite Iran ariko biza kwanga rero ubu ngubu bageze noneho ubu ngubu yibaye inshuro ya 11 bagerageza gushaka guhindura ubutegetsi bwa Iran baciye mu buryo bwose bushoboka ariko noneho ubu ngubu bavuze bati turakora ibishoboka byose turebe ukuntu twashobora gushyigikira abashaka guhirika ubu butegetsi ndetse n'aba bari kwigaragambya dufite ukuntu tujye kubashiriraho umurongo noneho bashake bavuga ibyo bashaka noneho bahererekanye ubutumwa niba ari imyigaragambyo ibasha igera ahantu hose ariko nyine ibyo bashaka bibe byanze bikunze bibashe babigereho rero leta z'ubumwe za Amerika ntabwo yirinse ntabwo yigeze ijya kurya indimi ngo ijye kugira gutya ahubwo yibutse ko Iran ifite ibihano yashiriweho byo kudakoresha internet ndetse bikaba yari yabishiriyeho mu myaka yo hambere buriya muri Iran hari ahantu henshi cyane hatabaga internet ariko noneho bakaba byari byarakozwe na leta z'ubumwe za Amerika kugeza ubu rero aho ibyo byose byabereye bahise basaba uyu ni umukire w'umuherwe wo muri leta z'ubumwe za Amerika ni nawe ushinzwe ibintu bya internet ari nawe kugeza ubu utanga internet mu gihugu cya Ukraine uyu ngo yitwa Space iyi company yitwa SpaceX ikaba ari ya Elon Musk rero uyu ngo uyu mugabo witwa Elon Musk akaba yamaze gutangariza CNN ko yahawe amabwiriza yuko agomba gukora bishoboka byose agatanga link mu gihugu cya Iran kugira ngo babashe kubona internet itameze nk'iyo bari basanganywe kugira ngo abaturage ba Iran babashe kuba bashobora babashe kugira communication abo bose bari mu myigaragambyo bagirane communication na bagenzi babo ndetse uyu mugabo Elon Musk ni umugabo w'umukire cyane nibakubwira abantu babakire mu 10 ba mbere ku isi uyu nguyu na waziramo niwe ufatiriye internet yose iri ku isi turiho twidagaduraho tuvugiraho ibyo dushaka no kuvuga ngo satellite ze nizo zikontrola iyi si rero hariya ngiye bari barafatiye ibihano mu gihugu cya Iran uyu yari yarayicurumishije badashobora gukoresha internet nk'uko bishaka noneho ubu akaba yatangaje ko yamaze guhabwa uburenganzira bw'uko ashobora gutanga internet itari za zindi zari zisanzwe ziri muri Iran noneho izi zikaba zishobora kuba zakoreshwa mu gihe aba bari kwigaragambya bashobora kubona internet bakabasha guhana ubutumwa ku mbuga nkoranyambaga yaba n'amavideo bakaba bashobora kuyahererekanya ndetse bakaba bashobora no gupanga niba bavuga bati uyu munsi turaza kwigaragambiriza ahangaha bikaba bishoboka cyane cyane bitabagoye ibyo rero iyo ni kata ya mbere leta z'ubumwe za Amerika yahisemo gukoresha kugira ngo abaturage ba Iran babashe kuba bashobora kuba bageze ubutumwa bwabo kure ku bantu batandukanye noneho hano niho ruzi